imana yambamagaye bari barakurogeye mu mbeba yiwawe mu nzu mbonye imbeba yagusangaga mu buriri kagusuzugura imana yabye ngo ntabwo gipfuye ino mbeba irarangiye wera imana gukuye mu gacuma bakurogeyemo kisugi nako katarakoreshwa na rimwe imana ikagukuyemo mu izina rya Yesu babaroga muri batatu wowe n'umwana wawe n'undi ndabona undi wapfuye arahari bamwe babaroga rimwe wewe yahise apfa
afese ko hallelujah.
wajyamaga mu marira ukikura amarira. Imana yambamaga irambwiye ngo ndamurambuka, ugomba kongera gusohoka iwawe, ahubwo ikiniga Imana igiye kukubakira bikamenyekana. Umubabaro watejwe Imana iwukuye ku buzima bwawe. Imana irambwiye ngo mu nda yawe isohoyemo amarozi yari arimo, kandi guhera iyi tariki Imana itanze amahoro adasanzwe ku buzima bwawe. Twavuze ngo haleluya. Imana yabwiye ngo igihe cy'umubabaro kirarangiye. Imana igaruye amafaranga ku buzima bwawe, kandi icara utuze. Imana ikugarurira igikundiro mu izina rya Yesu. Twavuze ngo haleluya. Mbega Yesu yamamare, niyamamare. Wazamuye haleluya, ni muri mwaya materaniro. Haleluya. Wowe papa, Imana isanye umunezero muri wowe. Hari umugore wakurogaga, Imana irambwiye ngo niyongera kukuroga ntibiragufata, uko yagushikishaga ntibirakora. Imana irambwiye ngo itanze ubuzima bwuzuye muri wowe mu izina ryande. Hobera umudamu wawe, kandi rishoro mukigera mu rugo urara umuteye inda mu izina rya Yesu. Ndabona inda. Hano wiyesitaye imbaraga Imana irazitanze zo gutanga umwana. Twavuze ngo haleluya. Haleluya. Twamufashije tugaha Imana icyubahiro. Imana irambwiye ngo guhera iyi saha agahinda kagomba kongera kwigirizagana ku buzima bwawe, kuko Imana irambwiye ngo ibyakwigirizagaho ngana amasengesho y'umugoroba abyigirijeho ngana, kuko Imana irambwiye ngo igiye kurema igitangaza ku buzima bwawe. Uwumvaga ko wababara ntuzababara, ndamubabara. Imana yemeye kuza ku buzima bwawe, kuko Imana irambwiye ngo ikinguye umuryango wakwakira. Bafunga batafunga ntibizabahira. Imana iguhagazeho mu izina rya Yesu. Twavuze ngo amen. Twazamuye haleluya. Wowe waturutse Imana ibambura ubuzima tubeho. Wazamuye haleluya y'imbaraga. Amen.